imana ni imana irera kandi ibyo dukorera byose imana ntigirobanura ku butoni ariko icyo nyikundira izitonesho yahamagaye ko turaza ku musozi w'imana ijya yironkera iyo bitashobotse zirema n'ibitariho siko yabwiye Yesaya ngo genda ubwire Israheli ngo ndakorera mu biremwe nona kinzemera ku izina ryanjye ritukwa cyangwa icyubahiro cyanjye ngo ngihubundi ndarema ibitari biriho kugira ngo icyubahiro n'umwihariko wanjye ngo guma mu ijuru icyubahiro kibi cy'imana mwisa amahoro abe mu bo yishimi abishimirwa n'imana nibo banyamahoro n'abandi tubyiganira mu mutekano bwana asifiwe abatizera ntibanezeza imana nuzajya wumva wakoze icyaha ukagiha extension ngo ni gitoya oya ni ngo gufata umutonyi umwe w'umutuku ukawutonyangiriza muri ayo mazi ugacugusa yose aba yanduye iyo icyaha cyakandagiye mu bugingo buba bwahumanye washaka ukemera ugaca bugufi ukihana cyangwa ukarindagirira mu nzu y'imana ariko icyaha ni kibisi kiragaragara haleluya mugende uko bikwiriye abumwa munezeze imana muri byose mwene data marishale twavuganye kenshi hakabamo inzitizi twongera tugapanga hakabamo imbogamizi ariko ndashima imana ko ndi hano kandi imana ni miriti system inzira z'imana ni ibihumbi hari igihe utumirwa kuvuga ubutumwa waje kwiga ariko tugakorera mu bintu by'idini kandi umuntu hakanye abantu babyibazaho ariko buriyo mfunga bibiliya yanjye ngataha nari kubateza ikibazo ariko sinari kuba naguye mu mutima kuko hari igihe winjira ahantu ukumva ibyo wari ushaka urabibonye pasita Silas n'uzi ukunda kuvuga yasoma ijambo ngo ndarisobanuye ngo wasigaye ni ukurondogora bwana asifiwe ako tujye tugenda twiga kuva mu idini umwe navuga uko wari ugiye kuvuga ushima imana ariko twaravuganye navuye Kabarore saa sita na 54 nari muri gare mubonye mpagurutse n'iyi myaka bavuga ati hari umugabo usa nk'ukuze ariko arasa n'uvangiwe kandi njye mu mutima ntacyo mva n'ijuru nanyuzwe bwana asifiwe ubwo bwanjye bwa mbere gutarama aha ariko si bwo bwa mbere numvise iki gitaramo umunsi wanjye wari uyu nahageze ibyanjye nabyakiriye uyu munsi amasezerano yanjye imana yateganije ko azasohorera aha nahageze bwana asifiwe hari ibintu nka bitanu bijya bituma igiterane kiba cyiza ijambo rya mbere ni mwebwe mwadutumiye kugisengera ijambo rya kabiri ni umuvugabutumwa gusengera ijambo ijambo rya gatatu ni ukumva kuri mu iteraniro nta wundi utegereje waje gushaka imana kandi irahari ijambo rya kane ni ukumva ko ijambo rivuga ari wowe rireba utagira uryerekezaho bwana asifiwe bwana asifiwe ijambo rya gatanu ni ukutarebera igiterane mu kindi imana ntigifotora nta fotokopi buri giterane cyose kigira umwimerere iyo warebeye ikintu mu kindi uhumba waje wa mugani wa mwene data uvuye kuvuga bwana asifiwe kuko imana yo ni umutunzi wa byose ntabwo isaranganya n'abiriya abantu bajya bavuga ngo imana iguhe umugisha njye sinza mbyemera ngo tuwusangire oya njye uwumbwe ngo imana impe umugisha nzava ngo ndawakiriye ya esipuri yo gusaranganya ngo tuwusangire oya ni uwanjye ifite n'uwawe tubiroza mu myumvire yo kugabana tuwusangire oya w'imana urakwiriye wo wanifurije n'uwanjye haleluya imana iraza kuguha uwawe mu kanya reka nsome icyanditswe ahantu naringeze numva nahatinda abakorosayi igice cya mbere umurongo wa 10 rwandiko Paulo yandikiye abakorosayi igice ni icya mbere umurongo ni uwa 10 haravuga ngo mugende nk'uko abikwiriye b'umwami wacu mumunezeze muri byose mwere imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya imana mukomereshejwe imbaraga zose nk'uko ubushobozi bwayo bw'icyubahiro bungana ngo mubone uko mwiyumanganya muri byose
mukihangana n'ibyishimo. Amen. Reka ngarukiraho. Igitaramo kigira ishusho, kandi iyo mutamenye uko isura yacyo isa, hari igihe abantu bakora ibitari byo. Bwana asifiwe. Abantu bakanezerwa bakihagera, wewe kuko utamenye ishusho cyahagurukanye, ukavuga ngo abantu ntibafashijwe. Reka tuganire aya magambo. Harimo amagambo nk'atanu atavuga ubu nyine, na rimwe nta warivuga ngo arirangize. Kugenda nk'uko bikwiriye ab'umwana. Bwana asifiwe. Ukamunezeza muri byose, ugakora imirimo myiza yose inezeza Imana, ukagiramo inyungu yo kunguka kumenya Imana, ukavomamo imbaraga zigufasha kwihangana mu mubabara. Iyo umuntu bamubwiye ngo ihangane, ibyishimo biba byagabanutse, siko kuri? Iyo umuntu akubwiye ngo ihangane, ubu uhuye n'ikibazo cyagabanije kwishima. Ariko Pawulo aravuga ngo aya magambo iyo tuyubahirije, ngo twihangana n'ibyishimo. Seryo niryo risoza, ariko niryo ryanjemo cyane, kandi atari ryo tuvuga. Kwihangana n'ibyishimo mu bwenge, muri logiki isanzwe, birasa n'ibidahuye. Iyo bakwihanganishije, ubahuye n'ikibazo gituma utagifite imbaraga zituma wishima. Ariko Pawulo aravuga ngo iyo twagiye, iyo twateye urugendo tukagenda nk'ab'umwana. Bwana asifiwe. Tukanezeza Imana muri byose, tugakora imirimo yose myiza ihesha Imana icyubahiro, tugakuramo n'inyungu, ntitugire igihombo, tukunguka kumenya Imana, havamo imbaraga zihagije zo gutuma wihangana kandi wishimye. Yego. Pawulo yandika uru rwandiko, iri torero ryatangijwe n'umugabo w'umuvugabutumwa witwa Epafura. Ngo amara gutangiza itorero rigira ingorane zibiri, haza abavugabutumwa b'ibinyoma bari muri gurupe ebyiri. Gurupe ya mbere, haleluya, yigishaga ko nta muntu ushobora kubona Imana atanyuze mu mategeko ya Mose. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bakavuga irindi jambo rivuga ngo, reka mbanze nsoma aya magambo ntavuga uko atari, nitumara tunyaruke. Bakavuga ngo kuko bagenderaga mu mihango n'imigenzo y'idini, bakavuga ngo nta muntu waja mu nzira ija mu ijuru neza adasenza abamarayika culte des anges, ngo yubahirize cyangwa yizihize imboneko z'ukwezi. Ijambo rya gatatu, ayo magambo ari mu gice cya kabiri umurongo wa munani. Bakavuga ngo nta muntu wanezeza Imana adakoreye mu migenzo dusanzwemo. Ryo ni itsinda rimwe. Irya kabiri ryakoreraga mu bintu bita mitoloji, miti, kera habayeho. Bakavuga ngo ntitugomba kwizera Imana gusa, ngo ahubwo tugomba kwizera n'ubuvumbuzi buva mu bitekerezo by'abantu. Ibyo byahuye ngo bifashe umuntu neza kujya mu ijuru. Abakristo Epafura yari yabwirije yababwira ufatira rwo Kristo wabambwe, baracanganyikirwa babura icyo gufata. Ajya kubwira Pawulo amakuru ari muri gereza i Roma. Tumupe Bwana utukufu. Haleluya. Arabwira ngo itorero wansigiye naribwiye ubutumwa kandi bashingiye kuri za mfatiro wambwiye. Ariko izo nyigisho z'ibinyoma zaje zakuye abantu ku murongo. Abantu ntibaguye ngo bagire inzira, ariko baguye isari muri bo, wa mugani wa Dawudi asenga ngo Mana umbabarire kuko umutima wanjye wagwiriye isari muri nje. Baguye mu nzu y'Imana ntibayisohokamo, ariko mu buryo bw'umwuka bari mu rugabangabo. Pawulo afata urwandiko arabandikira. Haleluya. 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 Arababwira ngo ayo magambo mukurikiye arakomoka muri filozofia y'Abagiriki, bigahurirana n'uruvange rw'Abayuda mu migenzo n'imihango y'idini ndetse n'imyizerere. Bwana asifiwe. Haleluya. Ariko mwebwe ndabasaba ngo mugende kuko bikwiriye ab'umwana. Ntimugende nk'abamitologiste, niba ariko umuntu yabita. Ntimugende nk'abaginoziste. Ginozos. Ginozis.
mugende nkuko bikwiriye abumwa ndubundi bisabira sabira n'imfizi byaruko byagiye niba muri abo umwami mugende nk'umwami mukore nk'umwami mutekereze nk'umwami mubane nk'abo umwami imitekerereze yanyu haleluya ishingire ku butumwa bwiza nababwiye abigisha le fondement de la bonne nouvelle imfatiro z'ubutumwa bwiza bwa Kristo haleluya asubira mu byo yababwiye byose Pafura yarababwiye arabandikira aravuga ngo abo ngabo ayo magambo muyirinde muhagarare ku rufatiro twababwiye ariko Kristo Bwana asifiwe haleluya haleluya aja ku ijambo ry'ubuyobe ubuyobe bwari bufite impamvu ebyiri ijambo rirasengeye narasenze namwe mwasenze kandi iyo ngiyano zambwira imana ngo mana iri jambo ndumva ndifite barivugeho ntarahaguruka Bwana asifiwe ngiye kugera ku ijambo ry'iriya ndirimbo waririmbye kandi urayisubiramo ndashima umwami w'abantu wagize ati impamvu y'izi nyigisho z'ubuyobe haleluya zari zigamije kwimura Yesu mu mitima y'abakorosayi Yesu wari umuhuza w'imana n'abantu Seterer ôte sa place unique de ser intermédiaire entre Dieu et les hommes. Intego y'ubwo butumwa bw'ubuyobe bwari buje ngo bwitereke hagati. L'intermédiaire unique nka Yesu ntasubire kuba unique. Yego, Bwana asifiwe. Habe kwitiranya hingiremo n'ibitekerezo by'abantu hivangemo n'imigenzo babure intermédiaire wari umuhuza ninde byari byaje kuyoberanya ubuhuza bwa Yesu haleluya haleluya bangu ririmba da bangu ririmba ico gitere nibashaka nibagitinde nashimu mwami wanje Wabaye umuhuza w'abantu n'Imana Ndashima umwami wanjye Wabaye umuhuza w'abantu n'Imana Haleluya Ndashima umwami wanjye Yego Wabaye umuhuza w'Imana n'abantu. Nizo. Inyigisho z'abafilozofi babagiriki ibivanze n'imihango y'idini y'Abayuda. Kwari ukugira ngo habe uruvange, habe kwitiranya, habe kudasobanukirwa neza. Ninde muhuza kuko hari hingiyemo intekerezo z'abantu. Mwene data yarari mwatubwira ubwenge bw'isi. Bwana asifiwe. Haleluya. Pawulo aravuga ngo ya. Oya. Mugende uko bikwiriye abo mwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nubwo inyigisho zaje ntabasigiye ziharanye n'ibyanditswe byera, ariko ni mugende uko bikwiriye abo mwa. Lange lava. Mumunezeza muri byose. Ijambo rya kabiri. Pawulo arababwira Bakorosayi igice cya kabiri murongo wa 20 uza kuba 23 arabwira ngo niba mwarafanye na Kristo mukaba mwarafuye ku migenzo ya mbere y'iby'isi niki gituma mwemera kuyoboka amategeko y'imihango nk'abakiri mu isi mugakurikiza amategeko n'inyigisho z'abantu niba mwarafanye na Kristo Bwana asifiwe. Icyo ni kimwe cyakabiri. Ngatekereza ko mwapfuye no kumigenzo n'imihango bya kamere kera mukiyoborwa na kamere. Icya gatatu. Niki gituma mwemera kuyoboka inyigisho n'imitekerereze y'abantu mwabakorosaye. Bwana asifiwe. Iyo wakizizwe neza nta mahimba arimo nta maryage ugera mu gitaramo kumvura nonotse wabahotse kumva neza uri flexible
mu mubiri no mu mwuka. Haleluya! Niba mwarapfanye na Kristo mugafana ku mihango n'imigenzo y'idini, ibitekerezo byo kugendera kwizera imihango y'abantu n'inyigisho zavumuwe n'ibitekerezo by'abantu, niki gituma mubyizera? Muyobye mwanyaki? Yabibwiye n'abagalati igihe cyabaye atari ko ninde wabaroze ko mwabanje iby'umwuka mukaba musoreje mu manzwa n'amateshwa. Bwana asifiwe, atukuzwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Niba mwarafanye na Kristo. Muririmye ndavuze ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga. Ntawuje ukizwa ngo haterane inama y'umuryango. Kizwa ku giti cyawe, urugendo rwo kwizera ni ikinege, kandi ugenda kenshi bakwisa umusazi. Nubwo nta mwanya ngo mbahe ubuhamya. Ndataha kabarore amasaha yadufashe, ngeneye kumva Silas avuga. Unipasteri wanje uyu. Kuva 98 dutangiza ituro hari Nyamirambo kugeza uyu munsi. Bwana asifiwe. Atukuzwe. Maze iminsi tutabona na tukumva ku rubuga rw'abayumbe gusa face nibwo tubonanye. Ariko turabanza tuvuge ngo niba twarafanye na Kristo. Mwaba Kristo. Bwana asifiwe. Atukuzwe. Paulo agatekereza ko n'imigenzo yacu ya kamere yapfuye. Ibo yaravuze ngo sinje uriho nafanye na Kristo. Nyamara ndiho. Ariko sinje uriho nafuye mbagaze, ni Kristo uriho muri je. Singikora ibyajyaga binezeza, ubu nsigaye nkora ibyo ntikoresha. Mwabakorosayi mwe natekerezaga ko mwapfanye na Kristo, n'iby'imigenzo n'ubwenge bw'abantu n'amategeko akaba yarapfuye, kuyoboka bene izo nyigisho zipfuye, murabiterwa n'iki? Mugende nk'uko bikwiriye abo mwana. Haleluya. Igice cya kabiri murongo wa gatandatu. Arabwira ngo nuko rero kuko mwakiriye Kristo Yesu umwami wacu, abari ko mugendera muri we. Haleluya! Saira gaofe. Ubwo mwakiriye Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Yabivuze uriya mugabo aruhari gufata no gufashwa. Ubwo mwakiriye kwakira pana kwigana. Kakira. Iyo wakiriye ugenda wenyine ukanezerwa, nta giterane cyabaye, nta gitaramo. Wasoma ibyanditswe uri mu nzu wenyine, ugasa n'umuri muri stade. Kuko uwo wakiriye, haleluya! N'ubundi ni wowe yaje ashaka abandi baza ari abafasha. Niyo mwacuranga ibi byose naje naguye nishushanya byandya mu matwi. Ariko kiza gituma babikoraho kumva urazamutse. Babyutse cyari gisinziriye muri wowe. Haleluya. Pawulo aravuga ngo ubwo mwakiriye Kristo. Mungu Baba, mugendere muri we. Waba uri hafi, waba uri kure, aho bakuzi naho batakuzi, aho ukora naho ubereye umukoresha, ku manywa cyangwa nijoro, ahagaragara n'ahiherereye, gendera muri we. Kuko rekomandasi iravuga ngo tugende nk'uko bikwiriye abo mwana. Haleluya. Kunda kubwira abantu, nagiye Bujumbura rimwe muri 2014, nari ngiye gusezera umuvandimwe ari mujya hanze, yari umupasiteri ku cyumweru dusengera mu bwiza mu itorero rya Kadezi. Ngo dusohoke tugeze kuri rompwe tugenda, umuntu anduruka inyuma w'umudamu ngo amuntu aramfata neza, numva ko mfata. Nahindukira nkamubura akajya ku ruhande, nagaruka akajya ku ruhande. Ndavuga ndi Bujumbura mbazwi buke, kandi nanjye mbazi buke. Kandi uyu muntu uri twavanye mu rugo, hari yaje korari yo kukimanga gusohora indirimbo, niho hari harimo abantu narinze. Bwana asifiwe. Atukuzwe. Wagara atangira kurira. Ndavuga ndi narigenje noneho, ako nisuzuma nkumva ni amahoro. Bwana asifiwe. Sindi umugabo wo gufatirwa kuri rompwe. Aya. Ibintu biraha ntibirasobanuka, ariko icyerekezo ni amashimwe ari aha hantu. Pasa twari kumwe na madamu we na muzee Musafiri na madamu we, barahagarara bareba baza guturaziranya. N'ubundi cyo kikimbaba n'ubusimuzi w'ubukimbaba. Bwana asifiwe. Atukuzwe. Ararira, ndavuga ndi tugume tugende guyuwe yamfashe. Ntimunsiga kandi simbakerereza, dukomezanye n'uyu we afite ikibazo.
numva ko avuga ngo pasa nongeye kukubona. Impamvu nibutse iryo jambo, Bwana asufiwe. Na Paulo yavuze ngo niba mwakiriye Kristo. Haleluya. Haleluya. Mugendere muri we. Ngo andekure afata igitenga kizinga mu maso agenda arira. Njyewe sinamubaza ndavuga nti naza kubaza pasteri Nsumbike. Yarambwiye ati ni hariya namubone sida neza ko yanateraniye ni wacu. Kwari tuzi ko ari umuntu w'Ikigali muziranye. Iyo manaragiye Bujumbura ntaragenze nk'uko bikwiriye ari umwana. N'iyi myaka yaje. Kari kashobotse. Ku manywa izuba ariko mu muhanda. Izuru niyo ryambe Imana niyo ya mbere iza yihanganira amafuti tugira. Ari kwigeza igihe cyo guhana izisa ngitagira imbabazi. Bwana asifiwe. Mugende niba mwarakiriye Yesu mugendere muri we. Ijambo rya kabiri. Mushorere imizi muri we. Ntabwo ari hejuru gusa kuko igitaramo cyabaye ndi mu mwuka. Umwuka w'igihembwe ndi wakabira umuntu. Oya oya oya. None wazamutse uri mu birereje ubundi urahwamye. Oya. Shora imizi. Niba ari Yesu mwakiriye ni mushora imizi. Wa muririmbyi ni kwavuze ngo n'umuki sinuma. Ntewe muri we ni igiti cyatewe ku mugezi. Na amahoro ariyo mumaze kuririmba. Niba mwaramwakiriye, haleluya. Mureke guhagarara hejuru, nimushore imizi. Yego. Imizi ishorere muri Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Imizi y'igiti zituma gikomera, iba hasi. Ariko imizi y'umuntu zituma akomera mu gakiza, iba mu mutwe. Umuyaga iyo wahusha igiti hasi ukarandura imizi kiba cyaguye. Ariko umuyaga waguhusha amaguru kagwa nta kibazo. Ariko iyo wahusha uturutse umuyaga wo mu mutwe wavangiwe. Imizi iba yarandutse. Kandi mwubatswe muri we. Aya magambo arumvikana. Bwana asifiwe. Kugendera muri we, mugashora imizi muri we, mukubakwa no kuri we. Muri Yesu. Abagaragara abafilipi gice cya gatatu murongo wa cyenda. Paulo yaravuze ngo kugira ngo mboneke ko ndi muri we. Ndafite kwizera kuzanwa n'amategeko. Ariko mfite kwizera kuzanwa no kwizera ijambo rya Kristo. Kugira ngo mumenye, menye n'igihagararo cye, menye n'umuvuduko w'imbaraga zamuzuye mu bapfuye. Mwanditseho byakozwe n'intumwa ko yavuze. Ngo kuko ndi byashobotse ku rupfu rumukomeza. Ibyo byari gushoboka. Nuko umuririmbyi wa 375 avuga ngo habaye umunsi aruhukira mu mva. Yaragiye muri pose. Niyo mpamvu bari abasirikare b'Abaroma nge ndavuga ngo bari barinze agashamba. Ariko amakuru y'imva n'uyirimo imihambirwe n'imizukire ntibari bazi ayo mateka. Byakurikiranwaga n'ijuru wa Laline mugari w'Abafaransa. Mushorere imizi muri we, mwubatswe muri we. Bwana asifiwe. Kabiri 18 Paulo arababwira ngo ntihakagire umuntu bavutse ingororano zanyu azibavukishije kwihindura nk'uwicisha bugufi no gusenga abamarayika akiterera mu byo atazi atewe kwihimbariza ubusa n'ubwenge bwa kamere ye. Nakoze senteze y'aya nyigisho numva n'icyigisho kimwe biriya wahereyeho. Niba uyu mugabo arangije kuvuga na komandere umuyobozi wa gahunda hayavuga nagiye mbisentetiza numva harimo sije imwe y'ikigugu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Atukuze. Abantu bishushanya bakihindura nk'abikishe bugufi. Ese ubu ntabahari? Aruzuye. Parabwiye Timoteyo ngo bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Bwana asifiwe. Aramubwira ngo be nabo uzubanze ubasize ku ruhande. Ukomezanye n'abanyagitaramo murebe iyo bije abuzabagaruka. Siko umwanditsi w'Abaheburayo yaravuze. Bwana asifiwe. Nicyo gituma tutagomba gusubira mu bya mbere bya Kristo. Ngo ariko nibiba ngombwa. Kwigisha abantu kubatizwa no kureka icyaha. Bwana asifiwe. Atukuzwe. Paulo abwira Timoteyo yaravuga ngo uzirinde abantu. Tugarutse kuri rya jambo. Bononekaye ubwenge bakamye mu kuri. Bavuze ngo bagabanukuye n'ukuri bakamye. Ukuri kwarakamye muri bo. Ubwenge bwabo bwarononekaye bw'ubumana
bakorana muri buriya bwenge bw'isi mwene data ararimo avuga bwana asufiwe ariko nanone ntibakunde gukorera mu bwenge bw'isi ubwenge bw'isi bakabuzana mu nzu y'Imana Timoteyo ngumupaseri w'umusore wari muhugurwa Paul aramubwira ngo kugira ngo uzashobora abo bantu uzugira umwete wo kwishyira Imana bwana asufiwe uzugira umwete wo kwishyira Imana nk'ushimwa umuntu udahagarara imbere y'abantu ngo agire ipfunwe uhagarare ntawe wahemukiye ntango wasenye wateranije nta bintu baguhwihwisaho utugira umwete wo kwishyira Imana nibwo uzasobora bene abo biyoberanije barimo bwana asifiye bakamye ukuri ariko ubwenge bwabo bwarononekaye bashingiye ku biriho aramubwira ngo muri abo bagabo reka mvuge bane Bwana asifiwe. Atukuzwe. Harimo abagabo babiri umwe witwa Humenayo nde witwa Fileto. Paul yavuga ku butumwa bakazi nyuma ye. Avuga ibyo muzuko. Nabo baza bakanyura akava ngo muzuko wabaye okera byararangiye. Nabo baba mu rujijo nkurwa abantu bari barimo. Humenayo na Fileto baraje bava mu kuri barabizerwa bavuga ubutumwa bwiza. Ariko basubira inyuma baja mu buyobe. Bagenda babwiriza ko muzuko wamaze kubaho ngo bubika kwizera kwabamo ngo magambo yabo araryana ngo ameze nk'igisebe cy'umufunzo bimera nk'ibyayane nayambure mu butayi bariya barozi bo mu giputa bwana asifiwe haleluya hayane nayambure bagaragereje mose mu butayi ariko aravuga ngo bene abo ntibajya baringa umutaru ngo ubupfu bwabo buza bugaragara bataratera intambwe ariko Timoteyo we abo bagabo barahari ugira umwete wo kwishyira Imana nkushimwa kugira ngo ijuru rize riguhishurira nabo muri kumwe nabo mukora utazaba nk'igihe cy'abagibeyoni batumye basinyisha Yosuwa amasezerano yahuti utatagishije Imana inama no mu ntege nke Yosuwa yagize niyirimo gushingira ku makota akise n'inkweto zahengamye n'imitsima yagwengeye ahita asinya amasezerano kandi abantu bavuye mu gacyamu hirya no hino ntiyabaza Imana ngo Mana bigenze bite nacyo cyatumye intwari zigwa kuri ayi baramubwiye ngo 2000 biraharasa mukanya bigaruke yibagirwa kugisha Imana inama Paul abwira Timoteyo ngo abo bagabo barahari haleluya bana asifiwe bahume nayo na Fileto mu murimo w'Imana bayane na yambure bagerageza barahari yego se wishira Imana nkushimwe bwana asifiwe mugene nkuko bikwiriye abo mwami umunezeze muri byose nguke kumenya Imana titugira igihombo turi mu nzu y'Imana dutahana inyungu Bwana asifiwe ijambo rya kabiri reka iri turireke dusoreze kuri rya kabiri rivuga ngo mumunezeze muri byose ibinezeze Imana nta wabirondora ngo Bwana asifiwe umvishe mwene data rutekereza ari mwarimu wagwa ngiyisije ngo uyigishe nge ndumuvuga butumwa ariko nanjye iyo byaje rimwe ndigisha ariko simpano yawe Bwana asifiwe mumunezeze muri byose Abaheburayo igice cya 11 mu murongo wa 6 haravuga ngo ariko abatizera ntibishoboka kubanezeze Imana izi yaka ni gatsemba ni nka Yesaya ni kwavuze ngo nta mahoro ku munyabyaha ntayo mahoro ni ayacu mahoro ni imfizi y'abakristo ni umugabane wacu twihariye abatizera duhuriye ku mutekano abatizera icyo duhuriye ni umutekano niyo mpamvu uzubona bibyi wawe waraye mu masengesho ariko umupfumu umuturanyi we ntibamwiye duhuriye ku mutekano n'abatizera ariko amahoro ni umugabane wacu twenyine haleluya haleluya ku munsi Yesu avukira i Betelehemu korari yavuye mu ijuru niyo yaje gutangaza ayo makuru mu ijuru icyubahiro k'ibicy'Imana mu isi amahoro abe mu bo yishimiye abishimirwa n'Imana nibo banyamahoro n'abandi tubyiganira mu mutekano Bwana asifiwe abatizera ntibanezeza Imana nuzajya wumva wakoze icyaha ukagiha extension ngo ni gitoya oya Ningo gufata umutonyi umwe w'umutuku ukawutonyangiriza muri ayo mazi ugacugusa yose aba yanduye icyata kandagiye mu bugingo buba bwahumanye washaka ukemera ugaca bugufu kihana cyangwa ukarindagirira mu nzu y'Imana ariko icyaha ni kibisi kiragaragara icyaha ni nk'ibuye ibuye riba handi ishyamba ryasha rikagaragara kurya ryari rimeze kandi ikintu kiza gitera icyangiro n'icyaha
icyakiza kigukura mu bo mungana mwagendanaga kikakonkora kubo mwataramanaga ukabura uko wifata abantu babiri baganira ati ninje bavuga kuko ijuru warihemukiye usigara wambaye usugira ngo Adamu nawe basa bari bambaye imyenda bari bambaye ubwiza bw'Imana bamaze kwinjira mu cyaha bubavaho baba abantu nyabantu waje mu badama ati uyu mugabo ni maneko yaje gukora iki waje mu rubyiruko banezerewe baganira ati uyu musaza nta wamenya amakuru icyaha haleluya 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 hey mugende uko bikwiriye abumwa munesese imana muri byose reka ibi bintu nabihinye mu magambo atatu bwana asifiwe atukuzwe kunesese imana par definition iki icyambere ni ukwizera ijambo bwana asifiwe atukuzwe bwana asifiwe haleluya kandi sa ijambo uzuryizera nta nibimenyeso byagaragaye ko harimo igisubizo gapfa guturubi kukagenda ngo niko imana yavuze ita utumvishijwe ryayo nta muhanuzi yagutumyeho cyo nkundira imana mana itazireba ku magambo tuvuga ku mina ariko muza kanwa uburyo kaza kabeshera umutima bwana asifiwe atukuzwe ariko imana yizimanuka ikareba imigambi wavuga utavuga position y'umutima ni w'imana izirebe ni w'icyakarongo cyangwa ni wo yemeza ko muri kumwe kwizera ijambo bwana asifiwe atukuzwe haleluya haleluya kwizera ijambo nibyo byatumye Imana ndabisobanura ngo iki Imana ibwira Aburahamu ngo va muri uruya Kabarudayi warasifiwe yaramubwiye musiga mu gihirahiro ngo uzajya mu gihugu nzakwereka ariko ngo hagurukagurukana na Setera na Baroti baragenda n'amatungo barakomeza gukunda Imana n'abapfumu turayikunda nje mu Mutara cyane tubiri yepfo ku byambo bifata ibugande niyo dukorera ubutumwa abarangi bazabaza n'abantu babapfumu ntimubazi bakaza mwiteraniro ngo baje gupima umwuka dufite nuwabo cyo mbakundira nta kugenda ijoro ngo bitwikire saa munani oya bazabaza bakakubwira ngo uriya afite ururembo bakoma ingoma ntinyabona protokole mu mucunge ntagende dusoze umuriro umwaka irakiri hano bwana asifiwe atukuzwe haleluya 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 kwizera ijambo Baroti na batera niba nabo baragiye barimuka bisanzwe Imana imenya ko Aburahamu ayikunda ariko hari hagisigaye ikintu kimwe bwana asifiwe atukuzwe milele kandi ubwo buhamya si Aburahamu wabwitangiye n'ijuru rya butanze baragenda ngo bagere harane baratinda abo barapfa n'ubundi bikwizirikaho bidafite isezerano bigenda bipfa umugenda bwana asifiwe haleluya bige bitwihambiraho bikagukanga barya bazarema ngo ziraziritse ugasanga kandi kakwiziritseho ntikazi nawe icyo wiziritse imbere kakagira ngo kakurangaze kakugarura ugahudumiye oya uzubyihorera bigume bizi mu izina rya Yesu bwana asifiwe haleluya haleluya muzi ikizu ikizu tai egle saya magambo sinzi kwashe ikizu kigira ibintu birindwi isaho n'umuntu ariko kikagira abanzi babiri mvuze aya magambo ndibuka umwanzi wa mbere w'ikizu ni ikiyo ni kinyamujongo igikona iyo cyazengereje ikizu haleluya haleluya ikizu kizagira gutya igikona kikaza ku mababa ikizu ndi kizagikubita amababa kiguru kuko cyakabara gukubita amababa ni uguhaha imbaraga bwana asifiwe atukuzwe ni kimwe muri ibyo birindwi kandi ikizu kiza kiguruka kikagera muri surface y'ibirometero 10,000 kandi ijisho ryawe rikabona ku butaka nk'ahegereye iyo cyamanutse gikunja ya mababa kikangana n'inyoni icyo cyafoye nicyo gifata rero ikiyo ni cyazengereje ikizu kigishyira ku mababa kikagitumbagirana ikiyo ni kagera muri surface kitarakoreramo na rimwe kigashyiramo umwuka ikizu cyamara kikakirekura ikiyo ni kagenda kigira gutya hari bimwe bijya bitwizingaho domelas haleluya haleluya Felipe Magra. Umba wateguye igitaramo
ubunabyutse ndahindukira kandi sinza ndwari Josep nabwiye ni igitaramo kiri muri Calvary ntahindukira ndahagarara muri sansi ni kareko ndagiye kambura tese kuwa pomade nkoresha nabi profene nkoresha namenye indwara ndwaye cyakemye igitaramo kiri hariye kandi umuti wa ubuso ko murabona ari kibazo mfite ndabizi satana zakema kandi yakema utarebye neza kwaba wahamagara ugakora ibyaha birenga bitandatu ariko uzi kwica gahunda warayemye haba mu ibyaha birenze uzabirebe nawe wawe watumiye abashitsi watetse bakabara ku munota wa nyuma tsuguma kwita ba telefone ngo nabababariye kandi mutima ari habise kwabakira urubazi Bwana asifiwe. Hari ibijya bitwizingiraho. Haleluya. Ariko strategy yabyo nukubwira ngo nimuze tuje mu gitaramo. Wamaruka bitumbagiza neza mu mwuka uzutaramiramo. Niba ari mu ijambo uzuzamuka, ukazamukana nabyo. Niba ari muri disketi usirimba, ukabisirimbana. Niba ari ukuririmba indirimbo zoroheje za solfege, ukamukabibwira ati duhimbaze Imana. Bihaburira umwuka. Kuko bajanye kubikoresha aho bitajya bikorera kwizera ijambo Imana ibona Aburahamu yarayikunze ariko imukeneraho ubundi buhamya iramubwira ngo fata umwana wawe Isaka uje kumuntambira mu karere nzakwereka bibiri zivuga ngo mu gihugu cyo cyari kikiriya kimwe gusa bari bavuye mu madistrika amwe bagiye mu yindi ngo bagere ahantu abagaragu barasigara gende rwo kwizera ni ikineke ngo bajye kugera mu nzira bana asifiwe atukuze umwana aramubaza atari ko data ko mboni nkwi n'umuriro intama y'igitambe bahe nyimbo za ukovu ni bari 2200 ngahe izuba ngo Abrahamu akajibu kwa imani isiyo nashaka wala kuzani haleluya asubizanya kwizera kutajijinganya kutavangiye aramubwira ngo kumusozi witeka kizabonwa wewe komezanya n'inkwi ko turaje ku musozi w'Imana ija yironkera iyo bitashobotse zirema nibitariho siko yabwiye Yesaya ngo gende ubwire Israheli ngo ndakorera mu biremwe nona kinzemera ku izina ryanjye ritukwa cyangwa icyubahiro cyanjye ngo ngihe ubundi ndareme ibitari biriho kugira ngo icyubahiro n'umwihariko wanjye ngo guma akajibu kwa imani isiyo nashaka warakuzaniye aramubwira ngo ku musozi bizaboneka Uramu igeze kumubona mushusho impfizi intama icyo gihe yari gifaswe n'ibihe ibyo bihe birarangiye dore Yesu araje haleluya amen mwebwe ndi twa uri ku gatuti twe ndi twa tugenda muri note na gami yo bije ukora gutyo nawe mwebwe abari ugushakisha ngo bazamure cyangwa bamanure Bwana asifiwe. Babagere kuri muri yarubaka arazarambikaho Isaka. Na kindi yarizeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Kandi ntiyara ariko ngo arafite kwizera kumubwira ngo no mwivu rya Isaka y'Imana dukorana ishobora kuwaremera undi mwana ufite iyi myaka ufite iyi sura kongera nkamumurika Sara uriya mukecuru wasagataza makuru. Akura inkota. Ngo ajya kuyisogota. Ijuru aba ryo ritanga ubuhamya. Dukomere imana amashe Imana ihamagara kabiri avuga ngo Abrahamu Abrahamu narinzi kunkunda ariko menye kunuba tuzi cyo dutandukanye n'abatizera n'ukubaha imana nawe kuyikunda n'abayisilamu barayikunda barasifiwe n'abarangi bakunda imana kuko yabaremye ikabaha n'ifaranga ikabaha n'urubyaro nk'ibi byacu twese ariko difference tugirana nabo nuko tuyuba imana iravuga ngo narinzi kunkunda Aburahamu ariko kurukundo nkunda nongeyeho indahiro bwana asifiwe ndirahiye ndi imana yaremye inyanja n'amasoko ejo nari musoma igitabo cyo guteka kwa kabiri gice 32 ngira ngo n'umurongo wa 39 wa 40 ngo imana ijya kurahira nayo ngo izizamura ukuboko ariko gayo ntivuga ngo ndahiriye urwanda kumugaragara kavuga ngo kuko bizwi ko mpora huiteka ryose vindahiro y'imana sha Haleluya! Nasomye iryo jambo numva ndi buri ibisubizo ubwenge bwanje bubaye buke.
itunga muri hejuru yicaye muri hejuru itunga irahira nde iravuga ngo kuko bizwi ko mpora uwiteka ryose irahira kwera kwayo son eternité terne bwana asifiwe kavuga ngo mpora uwiteka ryose ngiye gukora nk'uhoraho abrahama irahira aravuga ngo imana iravuga ngo mana ndirahiye nari nzi ko nkunda ariko menye kunuba urubyaro rw'uyu mwana abanze ntibazaruhindura ijambo rya kabiri rya mbere ni ukwizera ijambo rya kabiri ni ukugendera mu ijambo bwana asifiwe ukagendera mu ijambo ugatekerereza mu ijambo ugasamanira n'imana mu ijambo ukabana n'abantu mu ijambo ukagendera mu ijambo ugakora iby'ijambo icya gatatu ni ugukora iby'ijambo rivuze yakoba igice cya mbere umurongo wa 22 ngo wumvise ugasigaho ngo ni nko kwireba mu ndorerwa mu mwanya umukiyibagirwa kwizera ijambo ukagendera mu ijambo ugakora iby'ijambo nibyo bituma duhora tunezeza Imana ariko abatizera ntibishoboka ko banezeza Imana reka mvugire ijambo ry'uyu mugore wo muri Mariko nitumara dusoza Bwana asifiwe kwizera usarire kwizera ni ukwigerezaho kwizera mu yandi magambo bisa nko kwiyanga kwizera bisa nko kwiyahura guhagarara mu cyanditso kivuga ngo ntitureba mu biboneka n'iby'akanya gato ngo ariko tureba mu bitagaragara nibyo by'iteka ryose bisa nk'ikinyoma ku batizera niyo mpamvu Pawulo yavuze ijambo ry'umusaraba ariko n'iriya definisiyo y'igice cya 11 cy'abaheburayo uriya mwanditsi avuze ngo nukume la demonstration de celle qu'on ne voit pas gusobanura ibitagaragara buri ngo umufilozofe mu bandi ariko Pawulo aravuga ngo harimo imbaraga kwizera kwatumye Esteri abwira abagaragu ngo bamusengere n'abayuda ngo azitwikira izo mbaraga z'amasengesho yirengagiza itegeko kwizera twirengagiza bimwe ibindi tukabyima ijambo ibindi tukabisuzugura ibindi ntitubiha icyicaro ibindi ntitubiha umwanya ibindi tukabyima amatwi ibindi tukabirenza amaso atari agasuzuguro ka kamere Pawulo yaravuze ngo ndasiga ibiri inyuma ngo ndakeneye gusingira ibiri imbere ndamaranira kugira ngo nsingire icyo Kristo yamfatiye Esteri aravuga ngo muzabikore nanjye nzajya ku mwami nirengagije itegeko Esteri akayingiye kwa mfarume kinyume cya taratibu ngo hagere umwami aravugishwa ngo uhigihugu igihugu se ntibari bagisangiye bwana asifiwe atukuze uriya mugore warwaye imyaka 12 tuvuze mu butumwa bwa Mariko n'ubwaruka yararwaye ibiri zitubwira ngo arivuza birananira ngo abavuzi bamumaraho umutungo haleluya haleluya asigara mu nzu afite ikibazo cy'uburwayi yishwe kandi n'itegeko ritamwemerera imiterere y'indwara ye gusohoka ngo aje hanze arabyakira umuntu usanga ngo indwara yo ni iyiwacu iyo wayongoye mu mbaraga zagukiza ukayigira iwanyu komeza kuba iwanyu nyine kandi uba wahamagaye iby'iwanyu nyine bikakubata umunsi umwe ngo yumve ibya Yesu tiyari mu gitaramo bwana asifiwe yumva amagambo ya Yesu aravuga ati uwo mugabo uri mu rwenda agirira abantu neza babarutse imana ndi bakiri ku muhanda ubu barareba arwana n'ijambo yumvise gusa ko Yesu agira neza akora ibintu bitanu mu minota mikeya bwana asifiwe icya mbere yirengagije imyaka amaze arwaye aravuga ngo aya magambo ya Yesu nayumvise Yesu ashobora kunkiza icya kabiri haleluya yirengagiza itegeko ryari riri mu buhemunzu ritamwemerera gusohoka kubera imiterere y'indwara ararwaye ngo aje mu bana icya gatatu yirengagiza isoni z'abamuseka turi kumwe yego bwana asifiwe amen haleluya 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 ikindi yirengagiza itara ry'abantu umati wa watu bari inyuma ya Yesu ngo kwizera kuramubwira ngo njyewe ni nkora ku mwenda wa Yesu gusa iki cyago cy'amaraso cyanteye kirakama sinajya kuri Yesu n'aya yanjye byahuriranye na Yayiro kandi bari bafite ibibazo bisa Yayiro yari afite akana k'agakobwa karabye gashaka gupfa kamaze imyaka 12 kavutse uyu mugore nawe yari amaranye indwara imyaka 12 ariko Yayiro yari mwarimu w'ikanisa w'isinagogi iwanyura muri administration araza arandika arapfuka amarasaba atagakobwa kanje kameze nabi kandi nyine ni kwagombaga gukora uriya mudamu we ntaho yari kugera iwe yanyuze y'ubusamo yo kwizera aravuga ngo njyewe ntabyo kuganira na Yesu njye ni umwenda ndamuzi izo mbaraga ziba muri we ziranyura no mu mwenda nanjye ndakira
Bwana asifiwe. Atukuzwe. Arabyiganya yinjira mu bantu. Usarire nza nsomira ijambo ngatekereza. Hari imiterere yawe izi kwegereza Imana vuba. Abantu bakunena bakwigiza bakagusunikira ku Mana. Ngira ngo abasirimu batangaga umwanya tuyu muntu ufite imyambarire inzira igera kuri Yesu vuba bamuhakayira. Yesu aravuga ngo ninde unkozeho. Abigishwa baramubwira ngo databuja. Aba bantu bangana gutya. Yesu aravuga ngo ya. Abamshiganiraho ndabaza ko data no. Nabasakuza abanyarusaku ndabaza. Bwana asifiwe. Ndagaya bwati muri buku munsi banyuziye ku musozi twanyuze mu bwato. Si migati bari baririye hakurya. Ugira ngo bankurika ikapere na mara ugushaka ijambo. Bari baze ko ntuburi migati bakarya. Ababyigana ndabazi. Nabasakuza bankandagira ndabazi. Ariko nunkozeho nzanumvi numvise imbaraga imvuyemo ngo ahindukira araranganije amaso wa mudamu ngo ahinde umushitsi ngo amufukame imbere amutekerereze ibyamubayeho tugende nkuko bikwiriye abo mwana yego bwana asifiwe asifiwe tumunezeze muri byose yego duhagaze mu kwizera ijambo tugendera mu ijambo dukora iby'ijambo ridusaba naho ibindi byose data biduhera ubuntu adashikiye aho tuvuka adashingiye kuri experience dufite mu itorero ashingiye kuri position y'umutima wamenetse ugahagarara mu byanditswe byera imana ni imana irera kandi ibyo dukorera byose imana ntigira abantura ku butoni ariko icyo nyikundira izitonesho yahamagaye bwana asifiwe haleluya bene data imana ibahumukishe.